n'urukundo rwayo n'impuhwe zayo. Tuvuga nti utangiza indirimbo mu buryo bw'amajwi, indirimbo ya gatandatu mu ndirimbo zatoranyijwe, indirimbo 500 cyangwa se 200 cyangwa se 350, indirimbo z'ikinyarwanda. Iyi ndirimbo ivuga mwebwe abera mube maso, ibyaremwe birahinda. Reka natwe turebe uburyo ibyaremwe birimo guhinda. Iyo tujya tureba uko iyi si ihagaze. Muri iyi si rwose hari ibibazo byinshi cyane. Hagiye mwumva ngo muri Los Angeles hari gushya, ndebye no YouTube mbona muri Israel, muri Yerusalemu hari gushya, ndebye mu Rwanda munana two mu Gisozi hari gushya, ndeba hirya no hino imyuzure, ndeba intambara hirya no hino, haba muri Afurika, haba mu Burayi, haba mu Rusiya no muri Ukraine, haba muri Israel no muri Palestine, haba muri Israel no muri Iran, noneho rwabuze gicya, ndetse no muri Kongo n'ahandi hatandukanye. Aho hose hari intambara, kandi izo ntambara uko bigaragara ziri kugaragara ko ari intambara zo mu minsi imperuka. Ariko ibyo byose bitwara abantu, harimo abari gupfa batihanye, harimo abari gupfa bihanye, harimo abantu basenga kuturusha abari kugenda. Niyo mpamvu rero tudashobora kuvuga ngo twese icyo dukinzeho. Umwanya tubonye rero ni umwanya wo gusenga, tukiha Imana, tukamenya ko ibyaremwe biri guhinda kandi birimo gutera ubwoba. Umuntu wavutse muri iyi minsi we, muri myaka turimo, azabona amahano ari kuba ku isi ni menshi cyane. Azabona ikoranabuhanga, ita tekinoloji. Iyi tekinoloji rwose iri gutera ubwoba. Abantu bagiye bajya mu kwezi bamwe bagapfa, abandi bagenda bakagira amahoro, abandi mwabonye za Titanic zagiye zigwa mu mazi. Reka natwe rero turebe iki cyigisho cy'ubwoko bw'Imana. Hatumaze turebe Abisirayeli ku mubiri. Muboneka hano mu gihugu cya Isirayeli. Barani igihugu, ibitangaza byavuzwe muri Yesaya byarasohoye nk'uko byavuzwe. Abantu bose barabibonye ko byasohoye. Babonye uburyo kiriya gihugu cyashyizweho mu gihe gitoya ngo aho guhombya, hakabaho intambara y'iminsi 6 gusa. Ukabona igihugu, kandi kugira ngo ubundi igihugu gifatwe aba ari ikintu gikomeye cyane. Ntabwo ari ikintu wapfuye gufata igihugu. Igihugu ni ikintu gikomeye, kiba gisaba ibitambo byinshi, gisaba n'ibibazo byinshi, kugira ngo bavuge ngo iyi ntara irava ku gihugu iki n'iki, isaba ibintu bikaze. Ariko igihugu cya Isirayeli cyabaye mu buryo bw'igitangaza. Byagaragaye yuko hari harimo umugambi w'Imana. Imana yaravuze ngo nzabwira abana banjye ngo muzamuke bakure mu mahanga yose bateze mu gihugu cya Isirayeli. Reka rero turebe isomo riboneka muri Yesaya igice cya 48:17. Imana izabundikira ubwoko bwayo Isirayeli nk'uko inkoko ibundikira imishwi mu moya yayo. Muri Yesaya mu gice cya 48:17, reka tubasome kugira ngo tugendane n'ubwumvikane. Uwiteka umucunguzi wawe, uwera wa Isirayeli, aravuga ati: ni njyewe Uwiteka Imana yawe ikwigisha ibikwigirira umumaro, ikakujya imbere mu nzira ukwiriye kunyuramo. Iyaba warumviye amategeko yanjye, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi. Gukiranuka kwawe kuba kwarabaye nk'umuraba w'inyanja, kandi urubyaro rwawe rukangana n'umusenyi, n'abava mu nda yawe bakamera nk'imonyi yawo. Izina ryawe ntiryakwibagirana, kandi ntiryarimbuka ngo ribure imbere yanjye. Haleluya! Ibi bintu nibyo dusabwa kugira ngo natwe kubaho Uwiteka. Abisirayeli bari mu gihugu cya Isirayeli bari barasabwa kubaha Imana. Dore bari kubaho intambara, igihugu cya Iran kirimo guterayo imizinga, nabo bagatera muri Iran. Ariko ntabwo tukumva ahantu barimo gushima Imana ko bati rwose Mana turakwinginze udutabare. Ahubwo ngo biringira intwaro, biringira inkota, biringira imyambi, biringira imiheto yabo, biringira imbunda,
injya za Edomu n'ubundi bwirinzi bukomeye bw'ikirere. Ariko biriya byose hari n'ibyo bita mu mwese wa Dawidi, ibyo byose ntacyo byabamarira badafite Uwiteka. Uwiteka njye nzakurinda ubundikire murinde ibibazo byose. Iyo barimo kwirwanira rero, Imana igiye ibareka bamwe bagapfamo ibitambo. Iyo hapfuyemo abantu bamwe bakaba badashoboye, nubwo batabivuga ariko hari igihe bavuga mu mutima ati Uwiteka dutabara, Uwiteka agatabara. Ariko nagira ngo mbabwire ngo abari kurwana n'Abayisiraheli bose aho bari hose bazatsindwa kuko ubuhanuzi buvuga. Nkuko twabibonye muri Yesaya, tubaza kubigeraho muri Yesaya 6, aho bavuga ngo by'ukuri abagirana n'uko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Bagakomeza bakavuga n'ibintu turaza kubigeraho, ariko turaza kubona neza yuko Abayisiraheli bazarwana intambara zikaze, amahanga azabagota, abarwanya ariko ntazabatsinda. Iyo bazabicamo benshi ariko ntabwo azabatsinda, kuko Uwiteka yavuze ngo wahaye umugisha ubwoko bwa Isirayeli, aho umugisha Aburahamu n'urubyaro rwe, aho umugisha Isaka, aho umugisha Yakobo n'urubyaro rwe. Ubu tuvugana Abayisiraheli tubona muri Isirayeli, iyo bababara n'abazi hirya no hino ku isi 100%, ushobora gusanga batarenze miliyoni 25 cyangwa 30. Ariko twe nk'uko tubize mu gihanuzi, tuzi ko Abayisiraheli barenze na za miliyari, bashobora kugera muri miliyari cyangwa hafi aho. Ariko abenshi bazimiriye mu yandi mahanga, bazimiriye mu bihugu bisumbisha ibindi gusuzugurika, bazimiriye mu bihugu bya kure n'ibya hafi. Ariko basigaye bagakomeza kurinda ubwoko bwabo butazimira. Aba nibo babarwa bakamenyera, bakagira uruhu rw'Abayisiraheli koko, uruhu rugaragara yuko basa n'Abarabu cyangwa se hafi y'Abazungu cyangwa se hafi y'Abatuwarege. Nabone ni abantu b'inzobe n'umusatsi w'umukara, ariko kubona ni Abazungu. Ubu nibo Bayisiraheli. Ariko iyo barebye na n'isaha ubona bari abantu koko bafite umugisha. Igihugu cyabo gifite umugisha nubwo ari gitoya. Bafite ibyo kurya, nk'ubu nicyo gihugu cya mbere ku isi gisohora imbuto abantu barya, kandi gifite ubutaka bukeya gusa. Tekinoloji yaho y'ubuhinzi irahambaye. Ibihugu byinshi niho bijya kwigira iby'ubuhinzi. Ibihugu byinshi bimwe bigenda biragira biri mu nzira z'amajyambere, harimo n'abandi benshi bihebye. Tugiye kongera gusoma iri somo riboneka muri Yesaya 49:6. 49:6 no turahera. Aravuga ati kuba umugaragu wanjye ugakungura imiryango ya Yakobo, ukagarura Abisirayeli bacitse ku icumu, byo ntibihagije, ahubwo nzaguha kuba umucyo wo kuvira amahanga, kugira ngo agakiza kanjye kagere ku mpera y'isi. Ibi ni byo Uwiteka umucunguzi wa Isirayeli uwera we abwira uwo abantu basuzugura, uwo ishyanga ryanga urunuka, kiretwa cy'abatware ati abami bazabireba bahagurukane n'ibikomangoma bamuramye. Ubwo Uwiteka ugira umurava, uwera wa Isirayeli watoranyije. Haleluya. Reka twongere twumve neza uburyo abantu bose bo mu isi bazatangarira Uwiteka, uburyo azita ku gihugu cye. Reka dushime Imana. Gusa ni uko ngomba kumenya neza yuko Imana ariyo yita ku gihugu cya Isirayeli. Tugiye kongera kureba isomo ryo muri Yesaya 63:1. Mbere uko navuga ngo umukiza w'abanyamahanga azaturuka i Siyoni, nuko urabagirana kuko umucyo wawe kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzakwira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Amahanga azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga ubyukanye urabagirana. Ubura amaso yawe uranganye, urebe bose baraterana baza
bagusanga baje aho uri. Abahungu bawe bazaza baturuka kure, n'abakobwa bawe bazaza bagatiye we, niho uzareba ugacya, umutima wawe uzikanga, hanyuma waguke, kuko ubwinshi bw'ibiturutse mu nyanja uzakwegurirwa n'iby'ubutunzi bw'amahanga bizaza aho. Haleluya. Hano ni kugira ngo mbibutse neza yuko igihugu cya Isirayeli buriya abantu bigaragaza ko kizaganwa, ngira ngo murabizi muri iyi minsi yashize ubuhanuzi bwo bwatangiye gusohora. Ubu abantu benshi baza kureba aho Yesu yanyuze, Nazareti, Yerusalemu, aho bita Nyabihanga, ukajya kureba Yudeya, ukajya kureba Kaperinawumu, ukajya kureba kwa Lazaro, ukajya kureba imva ya Yesu, abakishyura amafaranga menshi, abantu bakajya kwigira kuri Isirayeli kubera umukiza wavukiye. Ariko ikintu kibabaje cyane na n'isaha ni uko abantu bazi ko umukiza wavukiye muri Isirayeli, muri Isirayeli b'Abisirayeli batarengeje 10,000. Bemera amategeko y'Imana, bakemera n'isabato ko ari 10, ntabwo barenze 10,000. Hari abandi bemera amategeko y'Imana, batemera amategeko y'Imana yose, bakemera Yesu umukiza, umwami n'umukiza, nabo dushobora gusanga batarengeje 200,000. Ubona baba mu matorero atandukanye, abakatolike, abaprotesitanti, abadeperi, n'andi matorero nka Nazareti, n'abaluteriyani n'abandi batandukanye. Ubona abayahudi, abo ngabo Imana ibagereranya n'abantu batari mu murongo neza, ariko bari kumva, bari mu nzira y'uko bari mu murongo. Ariko turakureba usanga 80% yo mu cyo gihugu abenshi bari muri itorero ryitwa Judaisme. Judaisme ni itorero rya kera nk'uko tubizi ry'abafarisayo bategereje Mesiya. Ntabwo bemera ko Yesu ari uwabo. Yesu bavuga ko ari umuntu w'umuhanuzi wavutse mu Isirayeli usanzwe, avuka kuri Mariya na Yosefu. Ubwo rero abo bantu bari muri iki gihugu cya Isirayeli bafite agahigo, bafite umubabaro, bafite n'uburemere, bararemerewe cyane muri iki gihe kuko harimo n'intambara. Ariko nimumara kumenya ko Yesu amwemera nk'umwami n'umukiza, kuko ubu tuvugana Yesu ari hafi kugaruka, azaza yo kugirana abakijijwe. Hari abantu bamwe bajya bigisha ngo Yesu ngo azaza ngo mu mubabaro, ngo bajyane bamwe mu ijuru, Abisirayeli ngo basibe mu isi basigaye bari gukizwa. Ibyo ntabwo bizabaho, kuko Abisirayeli muri iyi minsi bagiye kubona ibitangaza bigiye kubabaho, bagiye guhura n'intambara. Amasomo, iyo uri umuntu w'Imana ukanga kumva ijambo ry'Imana, ukomeza kwikora ibyo wishakiye, Imana ishaka, iyo ufite umuhamagaro w'Imana urakubitwa, ugahanwa, ukababazwa, abanzi bakagushotora, bakakuganza hamwe na hamwe. Ibyo bigize bibaye byinshi bituma ukizwa. Umara gukizwa ukavuga uti none ibyo ntaribwa neza, reka mbirebe neza. Ubu nabo bagiye kuzahura n'ibigeragezo kugeza igihe uzemera umukiza, kuko Imana ubwayo irabakeneye. Satani ubwawe ntabakeneye, Satani arabarwanya mu buryo bwose. Satani akomeza kubabikamo ubwenge kugira ngo bakomeze kumera gutyo, bakomeze gucyurama, bakomeze kwibera uko bashaka. Ariko ni hahandi nibadakizwa bazakomeza gukubitwa. Kandi ndagira ngo mbibutse ko Abisirayeli ntisaha gihanuzi. Abisirayeli bakijijwe, twabona Yesu umwami n'umukiza, zizabageze mu mperezo. N'icyo cya kabiri, izi ntambara zikora muri Isirayeli zikaze, zirimo gushaka nk'ubu barashe isasu muri Isirayeli, barabombarira, birakunda. Edomu ntacyo zafashe bikeya, n'icyo cya Dawidi n'ibindi byinshi bafite. Ibyo bigaragaza neza yuko kwiringira amafarashi, kwiringira intwaro, kwiringira za burende, kwiringira indege, kwiringira za drone n'ibindi byose, ibyo byose ntabwo bihagije. Cyane ko bavuye kwiringira Uwiteka, kuko bakera bamwe barwanishaga abantu bose, bagasigaye bose bakavuga ngo mureke basubireyo.
hagasigara abantu 300 bagatsinda bakavuza amakondera n'icyo zikariduka abantu bereko bakirwanira bakica hagati yabo bakajya mu mahanga bakaririmba ni ikimenyetso cy'uko rero imana ibikora